Mukobajana aributsa Stefani inshingano zo kwita ku buzima bw'abana babyaranye. Hagati aho, Solina na Leya mu ruzinduko rukomeye ni urunana. Reka nawe wikabya, Leya. Ubu se koko wabonaga ntinze? Erega Sori, buri kintu cyose kigomba kuba cyihuta. Cyakora ibyo uvuga nibyo da, buri gahunda igomba kwihutishwa. Ako se we, ubu biri bukunde koko? Birakunda cyane, ahubwo ugenda ndabona usa nk'utari witegura. Kandi nkubwira ko ari wowe wantindiye, Sori. Ndaje rero, ngaho tugende. Ariko Mana we, ako se Mana koko, ubu koko uwo mupfumu arashoboye we? Sha, ngo uriya mupfumu arashoboye pe. Oya, ngombe Chris nongere mwigarurire rwose. Agnès uriya agomba kuva mu bintu byihuse. Wowe tuza rwose, uriya mupfumu arabigukorera. Tekereza ndongowe n'undi utari Chris we, ngatwarwa n'uw'ababyeyi banjye bavuga ngo bamboneye ntanamuzi. Oya, humura rwose, ntibikibaye. Uyu muvuno rwose twaciye wo gukoresha umupfumu urakemura ikibazo burundu. Ariko ni ukuri, nubwo tugiyeyo, shange ndumva nifitiye ubwoba. Ubwoba bw'igize? Reka shaho Sori, na njye iby'abapfumu ni ubwa mbere rwose mbigiyemo. Ubu se nditwaza iki we? Buriya ntihari icyo umupfumu aza kunsaba? Ni iki ngo ngende nkitwaje, hata ataza kukidutuma bigatuma tugaruka atadukoreye kubera ko tutacyitwaje? Sha, ibyo twabimenya tuhageze, nanjye ubu sinkizi. Ariko da, ugomba kugira amafaranga witwaza. Amafaranga ayo yo sinyabura. Ye, ngaho rero ugiye vuba tugende. Ni ugukubitamo agapantaro gusa, nicyo nari nsigaje. Eh, ngo ugiye kugenda ngo wambaye ipantaro? Ubwo ugiye kugera kuko imbere y'abakurambere wambaye ipantaro, Leya, nta soni? Ni bibi se? Gira vuba ushake ikanzu cyangwa ijipo rwose, uba ariyo ugenda wambaye. Wa mukobwa we, reka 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 reka, nta pantaro. Mana we, ubwo ndagenda nambaye iyihe koko, ko ntayo nari nateguye? Umva, niba nta niyo ufite, uze ngo utize rwose yanjye, nubwo nyine itagukwira, ariko ugende wikwijema imbere y'abakurambere ipantaro, reka reka reka. Mbese we, Atanazi arabizi? Ibiki? Iyi gahunda yacu nyine tugiyemo. Ariko uba muzima gusa, urumva Atanazi yabimenya gute kuko, Leya? Ibyo ngibyo urumva ari ibintu byo kumubwira? Ariko uzi ko uri umupfayongo, wa mukobwa we. Bana yanjye, ubu se nakubaza aho tugiye uramubwira ngo iki koko? Ariko ibi bishyimbo urimo gutora ni byiza wa. Ii, ni byiza da. Igeze hino tugufashe kubitora. Ii, wa mugari nimumfashe mpite mbiteka. Washimye ubushyitsi se, nyogoko? Hii, nashimye rwose. Nyokobukwe se ko yaraye anyakiriye neza? Ni ukuri wakoze, mubyeyi. Kwakira abashyitsi se ko ari umuco wacu, mukazana wanjye. Hii, ariko nyirabazu, ni ukuri ndabona umwuzukuru wanjye akuriwe koko pe. Ii, sinabikubwiye se? Niko se nyabo? Karame, nyogoko. Nizere ko wamaze kwitegura rero. Mwitegura kubyara se? Ii. Urebye narabyiteguye. Nyamara watubwira niba hari ikibura tukareba uko twabigenza, wa mwana we. Reka n'ibisigaye bike Karemera yagiye kubigura. Musanze amaze umwanya rwose agiye, ahubwo bari hafi kugaruka. Ubu rero naje nje niteguye kuzaguherekeza ugiye kubyara, mwana wanjye. Reka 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 reka, gusa wamuherekeza agena agiye he, mukandeke? Kandi nkubwira ko aricyo cyangariye n'aho i Nyarurembo, nyirabazu. Mbese abakecuru baje kudusuhuza, Nori? Ehe, baje. Mwaramutse neza, ababyeyi. Mwaramutse. None se bya bintu wari ugiye kugura bibonye, Karemera? Ii, reka ahubwo mbanze mbishyire mu cyumba mbone ngaruke nganire n'abo babyeyi bacu. Yeee. Naho ubundi se nyirabazu, urumva ntaherekeje umwuzukuru wanjye kubyara nkaba narazanywe n'iki koko? Nanjye rero ntaherekeje umukazana wanjye kubyara ntiryarema. Mbese ko ninjiye numva mujya impaka, na n'ubu mukaba mukizijya, murajya impaka z'iki, babyeyi? Ahaha, ngo bari gusiganira kumperekeza da. Ahubwo se mwembi mwazamperekeje, hari ikibazo? Oya, nta n'umwe uzaguherekeza. Ye, none se azijyana kubyara? Eee, ni njyewe ubwanjye nzamwiherekereza. Hanyuma se nugenda uriya mwana azasigarana nande? Ahubwo rero niko kazi mwebwe muzasigarana, muzadusigarira ku rugo, mwite no kuri migi. Ubwo se urakomeje, Kareme? Do, wabibonye ko tuhageze? Eh, ni hariya, Sori? Eee, twahageze. Mana yanjye, hariya hantu ko ndeba hari abantu benshi we. None si bisanzwe mu rugo rw'umupfumu nyine, nta gihe hadahora abantu, si nko kwa muganga se? Mana we, none twahahurira n'abantu banzi isori. Cyangwa abakuzi, urumva batadukwiza Nyarurembo yose ko twagiye mu bapfumu? Ibyo nabyo byashoboka da. Mana yanjye, mbigize ntewe. Ngwino twinjire yewe. Iyo nyine wiyemeje ikintu uba ugomba kukiyemeza no kugikora, keretse rero niba wikiniraga udashaka kwigarurira Chris. Oya, Chris ndamushaka uko byagenda kose. Ngaho ngwino rero twinjire. Ayiwe, karabaye. Ntibikize. Sha, arambonye rwose. Indezi? Ni diregiteri sha. Urashaka kuvuga umuyobozi w'ikigo wigisha hose? Sha, nta kabuza arambonye. Ubu se ni ukubera icyo ampamagaye? Uba ntambonye koko? Ariko uzi ko yaba akubonye koko? Ariko se nawe niba ari hano, we yaje gukora iki nyine? Ubu se mwitabe we? None se nyine hari ukundi wabigenza? Mwitabe, nta kundi nyine. Noneho nakubaza ikikuzanye hano, nawe nyine umubaze utese wowe waje kuhakora iki? Use ndamubwira ngo iki koko? Allo? Eya, wiriwe neza. Mwiriwe neza, directeur. Niko, uri he? Aha sinabivuze sori. Ubu musubize iki koko? Allo? Ndakumva, directeur. Niko ye? Karame. Wabonye link? Link y'iki? Link yo kwiyandikishaho kugira ngo ukore isuzuma rigena urwego utangiriraho kwihugura mu masomo y'Icyongereza. Njyewe se? Yego, wowe Leya. Yego, link narayibonye, ariko se ubundi nge hari ubwo ubundi nge ntakizi. Uti iki, Leya? Ndumva atari ngombwa ko njye rwose nkurikirana ayo mahugurwa y'Icyongereza. Kubera iki? Erega directeur, njye Icyongereza ndakizi, nicyo nizemo kuva mu mashuri abanza kugeza ndangije kaminuza. Umva, buri mwarimu wese arasabwa gukurikirana amahugurwa y'Icyongereza. Kora ibishoboka byose wiyandikishe kandi ukore iryo suzuma rigena urwego ugomba gutangiraho ayo mahugurwa y'Icyongereza. Mana yanjye! Ego ko Mana yanjye, Kareme! Karamonori. Ibi ni ibikira? Enda hano ndebere nawe koko, Kareme. Ubonye ibicyo, Nori? Cyangwa nibeshye ku gikapu, Kareme? Wibeshye ku gikapu? None se Kareme, ntiwavuye hano uvuga ngo ugiye gushaka ibintu bimwe na bimwe twaburaga mu rwego rwo kwitegura kubyara, by'umwihariko nyine utwenda tw'umwana twaburaga? Ngo? Iki se si cyo gikapu wazanyemo ibyo wari wagiye kugura mu rwego rwo kwitegura kubyara, Kareme? Nicyo. None se ko nari nzi ko harimo utwenda dushyashya n'utundi waguze, iyi myenda ya miga ishaje koko igezemo ite? Do reba, niyo yibereyemo gusa gusa, cyangwa nyine bagutuburiye. Ariko se Honori? Karame. Urumva nari kubigenza nte koko? Ngo iki? None se ibyo waguze birihe, Kareme? Urumva se nari kubigura amafaranga nkuye hehe? Uzahagurutse hano uvuga ko ugiye kugura uruhinja nta mafaranga ufite, Kareme? Nanjye ndakubajije nti nari kubigurayo nkuye hehe? Ariko aka ni akumiro koko pe! Ireguje n'igikapu ugipakiye, ndishima ntuvuye guhaha. Urumva nabonye nta kundi nabigenza, nigira nyine inama yo guhisha imyenda ya migi ahantu mu gihuru, ubundi mfata igikapu ndagenda nyipakiramo koko, nicisha nyine ku gasantere n'ahandi hose nshobora guhura n'abantu biyemeraho rwose, mbabwiye ko mvuye guhahira uruhinja rwacu. Mva, ndumiwe pe! Ubu se uruhinja tuzarwambika iki, Kareme? Tuzamwambika iyi ngiyi ya migi yewe. Si urumva? None se tugire dute kuzi ko nikeneye ishusho? Ariko gerageza kwihisha inyuma y'aka gahuru hatagira utubona, umukobwa jana. Ariko n'ubundi nudashaka kuntega amatwi, ndigaragaza da. Kuki? Ndigaragaza, bariya bagenzi bawe murimo gukorana kuri iriya nyubako batubone rwose. Oya, ngaho mbwira ahubwo vuba vuba icyo ushakira, nshaka guhita nsubira mu kazi. Erega buriya bagenzi banjye bazi ko nikinze hano nje kwihagarika, nintinda rero barabyibazaho. Icya mbere, ndagira ngo nkumenyeshe ko abana twabyaranye bageze igihe cyo guhabwa imfashabere. None? Nje kugusaba ubufasha, nako si n'ubufasha, ni inshingano zawe nka se w'izi mpanga. Ariko mukobwa ja, urumva udashaka kunsonga koko? Ngo? Urumva udashaka kunsonga? Kuva muri ayo di, nyihera amafaranga nigura udukoresho nzajya nkoresha ngaburira abana. Erega ngure n'ibyo kubagaburira, mpereza amafaranga. Ariko mukobwa ja, urumva utaje kuntesha umutwe? Gutesha umutwe nte mu gihe nje kukubwira iby'inshingano zawe? Uko ni ukumpemukira rwose. Ibi bintu nari narabirokotse, none ubingaruyemo. Ibyo rero wararokotse ni ibiki? Ni inshingano zawe. Nyine nari nararokotse ibyo gukomeza gukururukana nawe, simba nshaka ko abantu bongera kutubonana rwose. Ubwo rero niba wibwiraga ko wabirokotse, uribeshya. Igihe cyose udafata inshingano zawe, nyihera amafaranga nigendere. Gusa ndabigenza nte koko? Mpereza amafaranga nkureke nigendere. Nta mafaranga mfite wa mugore we. Kandi haguruka muri iki gihuru niyerekane. Hava ariko wihaguruka, ntari nagenda mukobwa ja. Mpereza nigendere rero. Okay, ngaho akira, akira aya ngaya. Mpereza. Ubusa bimpaye nangahe, Stefa? Ibihumbi. Hanyuma rero endakira n'aka gatelefone, ujye ugakoresha umpamagara kugira ngo tugabanye rwose ibintu byo guhura kenshi. Mpereza. Ariko ko gashaje, Stefa, ni njye uruntu rushaje gutya koko? Ngahegahe ikibonye mukobwa ja, kareke ngasubirane. Oya, nawe wirakara, niganiraga, ntabwo gashaje da. Ahubwo se nzagakoresha nte ko nta karita ngira? Biranze, biranze, nimuhaguruke mutahe, muhaguruke. Oya mubyeyi, nimutubabarire. Niko hari uyu mukobwa ngo yitwa nde? Niko witwa nde uyu mukobwa? Nitwa Leya. Ngo Leya? Leya se ni izina? Ubwo urumva iryo zina abakurambere barimenya sha? Ariko we bwira nyine, bwira izina nyine wiswe n'ababyeyi. Vuga izina ryawe. Ni Mukamwiza. Vuga uti nitwa Mukamwiza. Nitwa Mukamwiza. Witwa Mukamwiza. Muvurugutagutaguta Mukamwiza nijya mu nda y'induba. Ugaruke, ngaruke, rukaragatira mu iriba. Ushakashake mu ndiba. Mbarize mubarire Mukamwiza. Ibi ni ibiki abakurambere banyeretse? Karame. Ndavuga wowe wa mugore we. Njyewe se mubyeyi? Wowe. Kuko mbona mufite ibibazo. Karame. Niko ko mbona mufite ibibazo bikomera. Nanjye se? Mwebwe mufite ibibazo bikomeye cyane rwose. Nanjye se muntu. Harya ubundi ngo ikibazo cyari cyabazanye ni ikihe? Nyari kuvuga Leya. Niko ni ikihe? Nimubwire vuba. Nyine hari umugabo nshaka ko umbaburiraho abandi bakobwa bose akabanga. Mukubaburiraho? Akaba ari njye abona njyenyine mu buzima bwe. Niko ngo uwo mugabo yitwa nde? Yitwa Chris. Chris. Yego. Yego, ndamubona, ndamubona koko ni Chris. Niko abakurambere banze kugira icyo babikoraho. Mana yanjye we, kubera iki se mubyeyi? Abakurambere barabyanze. Niko abakurambere babyanze rwose. N'amafaranga mwatanze ni makeya cyane. Leya wazanye andi mafaranga. Bayanze rwose, bayanze. Zana andi mafaranga. Iwe ubu se ko nta yandi mafaranga afite mubyeyi? Ubwo rero niba ntayo, ubwo nanjye nta kintu nabahaye. Ayo nabahaye niyo yonyine nari mfite mubyeyi. Mugende. Tugeragereze rwose. Mwatubabariye koko mukabidukorera tukazaba tubazanira ayo mafaranga mubyeyi. Ndavuze ngo nimuhaguruke mugende, muzaze muzanye amafaranga ahagije. Abakurambere barayakeneye. Niko bavuze. Ngaho se, ngaho mugende, nta soni. Nindi mugende, muzagaruke mwikwije mwa bagore mwe. Abakurambere ntibahabwa udufaranga twinyica ntikize. Mugende, mugende, tusi muve mu ngano. Mwihute mushakishe ayo mafaranga menshi. Nimuyakwiza muzagaruke. Bakubwiye ko bashaka ngahe mubyeyi?